Alright, hello guys, nizere ko mumeze neza, nizere ko ari amahoro masa. Hagati aho mbifurije kugira ibihe byiza nabahaye ikaze mu kiganiro cya none. Nkuko bisanzwe iyi ni Nyarwanda TV, hanyuma ngiye nitwa Neza Valence Vava. Nutubona ubone showbiz, ubone entertainment, ubone imyidagaduro. Tugerageza kubashakira amakuru menshi, tugerageza kubafasha kumenya ibigezweho. Uyu munsi tugiye kuganira kuki cyangwa tugiye kwibanira kuki? Tugiye kwibanda ku bijyanye n'ubwiza. Burya uko umuntu agaragara inyuma birahenze kandi biragufasha. Nta muntu udakunda gusa neza. Uyu munsi rero ngiye kubatembereza muri salo yitwa New Smart Salon iri hano ndani KJL rwagati. Aha mubona turi ni La Bonne Adresse. Iyo salo iri hano haruguru gato cyane hejuru muri iyi nyubako, muri uyu muturirwa. Ni hano hejuru gatoya. N'abahanga bagufata neza, bagukoraho rikaka. Uri umukobwa, uri umusore, uri inkumi, ntukahabure. Niwe wifuza kugaragara neza. Let's go. Hey, Maji. Vipi man? Meze bite? Fresh. Tukinjire? Ewa, siyo masaha se. Niyo masaha ariko. Niyo masaha ngenda cana ruguru. Hano kuri New Smart Salon. Yusoro urayizi nawe? Urayizi? Ewa, man, afite umutipe wanyumurira. Managa mucongo usa nk'uwagiye. Ugiye kubanza kubigira neza. Uzi kureba kuri. Nawe se bagirayo? Kabisa. Tuzamuka nawe. Voilà, nkuko rero nabibabwiye ni muri New Smart Salon twamaze kuhagera, hanyuma nakwibutsa ko ari muri floor ya mbere. Nkuko mubibona tubasanze abakobwa beza bari kubatunganya imisatsi, kandi bari kubikorerwa n'abafite ubunararibonye, bafite nyine ubuhanga budasanzwe. Nayo mpamvu ugomba kuza muri iyi salo. Reka tubaganizeho gatoya. Muraho neza? Amakuru biragenda. Bakwita ubu rumwe mu batunganya abakobwa imisatsi hano muri salo. Ubu uyu dusanzwe usukuri ku musuko duki? Ndimo gusuka, ndimo kumusuka inyabutatu iri mu ayene. Iri mu ayene. Niki twose tubigaruka, ariko niki mu by'ukuri mufite nk'umwihariko gituma abakiriya cyangwa se abakobwa bahitamo kuza muri New Smart Salon, ntibajya ahandi bakavuga bati twe tugomba kuza? Ubu ndabona hari n'abandi bicaye bategereje ko muza kubakorera. Niki gituma bahitamo kuza? N'uwe mwihariko mufite? Umwihariko dufite muri iyi salo, icya mbere nta mubyigano nk'uko mubizi ko ari mu gihe cyo kwirinda Covid. Ikindi customer care yacu ntago iri hasi, ahubwo ni nziza. Ni ukuvuga ngo twebwe uko dukora umukiriya yicaye neza, murabibona. Yego. Nta kibazo. Dufite intebe nzima zabigenewe zo gusukiraho. Nta binya mu maguru umukiriya ashobora gutaha afite. Yicara neza. Ikindi kandi ikindi tubwire. Ikindi navuga ni uko dusuka neza. Nta n'ikindi kintu gituma bagaruka. Ni uko dusuka neza kandi tukabagirira vuba. Ntabwo twaba dufite, nta gutinda, nta bintu birenze amasaha 5. Ibibanguka bisukirwa amasaha 2, ibitinda ni 5. Bimwe byita amarasta matoya cyane. Yego. Nibyo bibasha gutinda bikaba byamara amasaha 5. Icyiza nuko dusuka vuba. Nuvuga ngo niba wenda umuntu afite gahunda runaka y'ibiro aza kuza kujyamo kandi akaba agomba kubasa neza, kunyura hano ntabwo byamubuza kuhagerera igihe aza kubagiye? Ntabwo byamubuza kuhagerera igihe, kubera ko ibyo yifuza bimara amasaha ashaka, nibyo tumukorera. Ndabona urimo urasuka umukobwa mwiza. Muraho neza? Amakuru. Tubwire, niki gituma utajya mu zindi salo ukaza muri New Smart Salon? Gituma ntajya mu zindi salon nuko hano basuka neza. Ikindi bagira customer care, kandi niyo bagusutse uwo munsi ubasha gusinzira, ntabwo bakubabaza. Hari aho ushobora kujya ijoro rikagukera muri icyumweru kigashira.
inshuro umaze kuza hano ushobora kuzibuka? ni nyinshi kuva natangira gutunga umusatsi nibo bankoreraga. Kuba watangira gutunga umusatsi ni nk'ahantu hangahe umaze kujya bakakubwira bati wenda ku musatsi urasa neza? igihe cyose nakoresheje umusatsi hano bankorera ibintu byiza abandi bakabishima nanjye kandi banabanje kubishima. yahoze atubwira ko iyi ngiyi ari inyabutatu ari gusuka. Utundi tuntu wagiye ukoresha hano n'utuhe tujyane wenda n'umusatsi niba n'inzara zihari kuko nahoze mbona nabyo babikora? Yego. Ibindi bintu akenshi nkunda gukoresha umusatsi bansuka ibiryamye benso ababisuka barabizi basuka amarasita basuka ibintu byinshi. rero ubwo urumva igihe cyose natunze umusatsi nasutse ibintu byinshi kandi byiza. Gusa neza bivuze iki ku mukobwa cyane cyane wenda ku musatsi, ku nzara, donc kuri bya bindi bigaragara inyuma na makeup? Gusa neza akenshi bavuga ko ubwiza bw'umukobwa ari umusatsi. rero icyambere iyo usa neza ku mutwe n'ibindi byose nyine birajyanirana ugasanga usa neza cyane. rero urumva ko iyo wakoresheje hano haba hizewe ko uruze kujya ibyo waba ufite byose ugiyemo genda usa neza. ubu ngubu hari wenda nk'umugeni ushobora kuba dukurikiye muri kano kanya ejo mu gitondo afite ubukwe, hari umukobwa ufite wenda ibirori mu kanya akaba dukurikiye kuri iki kiganiro, niba yifuza gusa neza cyangwa se kugaragara neza, n'iki wamubwira? namubwira ko yaza hano muri iyi salo bakamukorera kuko bakora ibintu byiza azagenda asa neza kandi n'abazataha ibirori bye bazabishima kuko azaba akeye. uri umuhamya wo kubihamya? Yego ndi umuhamya cyane. aho amaze kutubwira ko kuva yatangira gukoresha umusatsi yari aha hantu aza buri gihe, ari ahangaha akunda kuza nta handi agomba kujya. byanga bikunda hari umwihariko mufite wamaze no gukomoza kuri byinshi bitandukanye, ariko se abakobwa burya bakunda n'udushya cyane cyane kuri bwa bwiza twahoze tuvuga. ni akahe gashya mwebwe mufite umuntu atasanga ahandi k'ibijyanye n'ibintu musuka cyangwa se wenda mukora ku buryo udukurikiye yavuga ngo ibi nabyo birahari? mu bintu bijyanye n'imisatsi ko bijyanye n'ibisuko, ibisuko bigira amoko menshi. ntabwo nsuka izi nyabutatu gusa mureba, ahubwo nsuka n'ibindi byitwa penso. penso rero igira amoko menshi, hari ibyitwa shinyo, hari ibyitwa ekayi, hari demi makoma, hari bifite amoko menshi. ni ukuvuga ngo ibijyanye n'ibiryamye cyangwa n'ibihagaze byose turabikora muri iyi salo. ubu umaze imyaka ingahe ukora ibi bintu bijyanye n'imisatsi? maze imyaka 13. 13? hafi 14 nkora ibi bintu. twibanda cyane no ku myidagaduro. hari umuntu uzi w'icyamamare ushobora kuba wibuka, ushobora kuba warakoreye umusatsi, yaba wenda umunyamakuru, yaba umuntu uzwi mu muziki, yaba umukinnyi w'amafilme, yaba undi muntu ufite izina rikomeye mu ruganda rwa showbiz cyangwa mu myidagaduro? tujya tubakorera. abandi ni ngombwa amazina. ngo nigeze gukorera Knowless mu gihe cyo kwamamaza. hari umwe nigeze kumusuka zari zirimo mu ibara ry'umweru. Yego. hari abantu bakunze kuva hanze babera, nabo njya mbakorera. gusa nuko batatwibwira ngo ubamenye. ariko abantu bakomeye turabakorera. si ngombwa kuvuga amazina yabo, ariko abantu bakomeye harimo abo dukorera. ntabwo ari ngombwa kubivuga gutya, ariko barahari. Knowless yagusanze muri iyi salo? akenshi Knowless yansanze muri iyi salo, niho nakoreraga. na makeup ayikorera hariya. niho namukoreye. hari akandi kantu wumva wabwira abifuza kugaragara neza, gusa neza, kugira umusatsi usa neza? burya n'abasore dukunda umukobwa ufite umusatsi usa neza. hari uburyo tubireba tukavuga umuntu koko arasa neza, tukibaza aho yabikoreye bikaducanga cyangwa se uko yabikoze. nta kandi kantu kayo wumva wavuga dusoza? ikintu nababwira ni karibu muri salo yacu. dukora neza imisatsi,
modeli uzanye nawe ubwawe wakumva ushatse gukoresha twayigukorera kubera ko gusuka buriya ni mu mutwe uwakumva bishoboye cyangwa bishaka cyangwa yadukunze yazatugana iyi modeli azatuzana yose ntituzayinanirwa kandi ibyo azadusaba byose tuzabyubahiriza. Yes, reka tugushime cyane hanyuma tunashime n'umukiriya wemeye kutuganiza. Uraza gusura gusa neza, turaza guherekeza abasore bari hari za ya Kigali nabo ntabwo boroshye. Amakuru yawe ni meza. Umeze neza? Yego. Wow, witwa Nancy. Nancy gusa neza. Reka duhere ku musatsi kimwe uko twagiye tuganiza abandi bakobwa bagenzi bawe abakiriya twasanze ahangaha, nawe twifuje kuganiza kubera ko uko bagusutse cyangwa se uko bagutunganije turabona ari byiza. Ntabwo wenda nzi ngewe by'amazina cyane, babyita gute ibyo ngibyo? Ni Pikelashe. Kuki wahisemo kuko baza kugushyiraho ibyo bisuko? Iyo banyeretse style nziza zigezweho nanjye ntoranyije. Turamo iyo ngiyo. Ukurikije uko wenda waje ubibona nuko wamaze kugusuka amagingo ya ngaya, urabona bimeze bite? None ari sawa bandangije kare byihuse kandi nubwo binaryana. Ufite ibirori uraza kujyamo? Hoya nta birori nuko ushaka gusa neza. Nuko ushaka gusa neza. Mu bo twaganiriye bagiye batubwira ko uwifuza gusa neza agomba kuza muri New Smart Salon. Nawe turahagusanze, kuki nawe uhitamo kuza hano? Hano nuko turamenyeranye. Bakora neza cyane, bakora customer care. Ntabwo babaza kandi afite n'ibiciro byiza. Ibiciro bijyanye n'igihe cyangwa se n'umufuka wa buri muntu? Ego bitewe na se wifuza, ubona vraiment bakora neza kandi barumvikana. Ku buryo uhageze utasubira inyuma wenda kubera ikibazo cy'umufuka, murumvikana mugashobora guhuza. Oya bigenza n'andi ngenza. Umaze ikingana gute? Ndimeze nk'imyaka 8 hari. Nk'imyaka 8. Niki wabwira umukobwa wifuza gusa neza, wifuza kugira umusatsi mwiza cyangwa se wifuza kugaragara neza? Nuko baza muri isano bakora neza, bakwakira neza kandi bakuvugiza ukuri, bakakoreka style zose ugahitamo. Urakoze cyane. Merci. Voilà, turiro muri New Smart Salon. Twagiye dutembera henshi mu kanya gato tuvuye aho batunganya imisatsi y'abakobwa, ngira ngo mwabonye n'uburyo babakora imisatsi neza. Urira aho twimukiye ni akandi gace bafite kita ku bantu bafite inzara n'ubwiza cyangwa se ibirungo by'ubwiza, makeup mu maso. Mwakoze kuduha ikaze. Yego murakaza neza. Ntabwo rero umuntu burya yaganira n'umuntu atazi, reka tunabasabe gatoya mutwibwire hanyuma tubone ko tuganira. Yego je nitwa Josiane, banzeho ku izina rya Jojo. Yitwa Jane. Turakorana, dukora ibintu bijyanye n'ubwiza, mu gukora pedicure, manicure na makeup. Urasa nk'ubisobanura mu Kinyarwanda kugira ngo udukurikiye wenda utumva izo ndimi z'amahanga bimenye. Ni make n'uburungo by'ubwiza mu maso, gusiga umuntu inzara. Ni ibirungo by'ubwiza. Mbese twita ku badamu n'abakobwa mu kubasiga tubagira beza cyane, nk'abitegura gukora ubukwe n'abafite ibirori bitandukanye, turabatunganya bakaba beza. Rero si ibyo gusa, duca n'inzara yaba ku bagabo cyangwa ku bagore. Nyine turabatunganya bose muri rusange bakaba beza. Hari n'abatazi ko n'abagabo bashobora gukorerwa isuku y'inzara kandi zikarushaho gusa neza ntizise nabi. Reka nanjye mumfashe tubere urugero abandi, hanyuma turebe uburyo biza kuba bimeze ariko tunaganira. Ni iki kindi wenda mugira kijyanye n'ibyo mushobora gukorera abagabo? Na makeup z'abagabo nazo dushobora kuzikora? Na makeup z'abagabo dushobora kuzikora. Nabo turabakora nk'abagabo bashobora kuba bafite ibirori bitandukanye, amashuti, ubukwe se. Rero bose turabakorera. Turibanda cyane wa mugani no kumyidagaduro. Ubu nk'umuhanzi dukurikiye muri kano kanya akaba yifuza wenda gukora amashusho y'indirimbo asa neza,
mwamufasha kandi ku buryo byagaragara neza cyane rwose. Hari n'abo tujya dukorera, yego turabazi, ntabwo twabavuga mu mazina ariko turabakorera igihe bafite nka za shooting z'amaklipe y'indirimbo zabo bakadukenera turabakorera. Niki cyane mukunze gukora cyangwa se icyo mubonera isoko cyane niki abakiriya bakunze kuza cyane? Muri aka kazi abakiriya bose baraboneka kubera ko ni serivisi ikunzwe n'abantu bose, yaba abagabo cyangwa abadamu n'abakobwa muri rusange, yewe ndetse n'abasore bakeneye gusa neza. Rero sinavuga ngo hari ibikunzwe kurusha ibindi, abantu bose barabikunda. Ubu ngubu se umuntu udukurikiye muri kano kanya wifuza gusa neza, by'umwihariko kugaragara neza haba mu maso haba ku nzara nk'uko ibi ngibi uri kubitunganya, wamubwira ko mufite uwuhe mwihariko? Umwihariko wacu rwose dukorera neza abantu, ni uko abantu bose bahageze ahangaha tubaha serivisi bose bagataha banyuzwe. Ni ibintu dukoze igihe kinini kuko tubikoze imyaka irenga 15. Urumva dufite ubunararibonye, dufite akarusho navuga ngo k'uburambe mu kazi, ku buryo rero buri muntu wese twamukundisha kutugana, nzi neza ko yagenda yishimye, yahava anezerewe. Hari abantu cyane cyane wenda baba bari kure y'imijyi, ntabwo baba bazi ko n'abasore baca inzara cyangwa se bashobora kubafasha kubatunganyiriza inzara, ariko none nk'iyo byumvise aba yumva wenda ari ibintu bihenze ku buryo atabona ubushobozi bwabyo. Guca inzara mubihuza n'ibindi bintu cyangwa wenda umuntu ashobora kuza mukamufasha byonyine, ari byo byonyine? Umuntu ashobora kuza akeneye guca inzara gusa tukamucira inzara gusa, ashobora no kuza akeneye guca inzara akanazisiga tukanamukora no kumusiga mu maso, ibijyanye n'amapawuda mu maso, ariko n'inzara nazo turazisiga nk'amaverni. Rero umuntu ashobora kuza amajeri, umuntu ashobora kuza akeneye gukora jeri nazo turazisiga, ashobora kuza akeneye gukora inzara zisanzwe kuzica gusa no kuzitunganya nabyo turabikora, ashobora kuza akeneye gukora makiyaje nyine ariyo makeup cyangwa se ariko kwitunganya mu maso nabyo turabikora. Reka tugushime cyane. Urakoze cyane nawe. Baranababwiye ko uyu munsi byanga bikunda biza kuba byiza cyane ku bantu bifuza gusa neza. Burya gusa neza nacyo ni ikindi gice kiri mu myidagaduro, ari nayo mpamvu twahisemo uyu munsi kubasangiza cyangwa se kubereka salo y'icyitegererezo muri uyu mujyi wa Kigali ugomba guhitamo kujya ugana bakagufasha gusa neza mu musatsi, inzara n'ibindi bigiye bitandukanye. Reka rero tunakire umuyobozi mukuru w'iyi salo, ntushaka unamwitengerayo. Mumeze neza? Tumeze neza. No gutangira mutwibwira nibyo byiza. Nitwa Safari Isa, akaba ari njye nyiri salo. Muri salo serivisi dutanga turogosha, bashyiramo amaproduwi agiye atandukanye mu misatsi, kubwo iyo dufite n'abakuru ubukwe tubakorera neza kandi bakishima. Ikindi cy'umwihariko dufite abakwaferi bafite uburambe, bogosha imyaka myinshi, antuka n'abakwaferi bazwi kandi bafite experience. Yego. Twahoze tuvuga ko wenda muraza no kudusangiza ku mwihariko, twagiye tuganira na benshi cyane cyane wenda abakiriya, bakora imisatsi, abagore, abakwaferi, bakora inzara, bose twagiye tubaganiza. Ariko nka nyiri iyi salo, nuwuhe mwihariko wowe ubona mufite watuma undi muntu adashobora kujya hariya cyangwa se ngo ajye hariya agahitamo kuza muri New Smart Salon? Umwihariko ni uko twogosha neza, tukaba tubifite uburambe nk'uko nabikubwiye, turazwi, maze imyaka myinshi twogosha muri uyu mujyi, iyo hari n'abandi batuzi batari bake. Abatatuzi rero umwihariko ni uko twakira neza abakiriya, tukabaha serivisi nziza, customer care nziza, kubwo twifuza yuko n'abatatugana nabo bazi kutugana. Mu by'ukuri dutanga serivisi nziza. Ikindi cy'umwihariko turimo turaporogaramu gukora
ibintu bya abonema kubwo abakiriya bacu twajya tubaha abonema y'umwaka urangiye tukabaha na bonasi y'igihe bamaze biyogoshesha. Ikindi abonema kubwo ku kwezi twajya tubacira 6,000 ko baza buri cyumweru. Urumva ko ari serivisi nziza twabakiriya bacu. Ni ukuvuga buri umuntu akaza kwiyogoshesha buri cyumweru akishyura 6,000 mu kwezi. Mu kwezi. Kandi aza buri cyumweru buri cyumweru aza buri cyumweru. Noneho washaka kuza uko ushaka abonema ni 12,000. Ukaza buri segonda buri uko ushaka ukaza ukiyogoshesha mu kwezi. Wow. Ibyo bintu se wenda ntabwo wenda hari abakiriya bashya batari bakabimenye biratangira gukurikizwa ryari kubahirizwa ryari ku buryo wenda ukurikiye ikiganiro muri kano kanya ashobora kuvuga ati nanjye ntahandi ngomba kujya njya ni muri New Smart Salon. Mu by'ukuri ashatse n'aka kanya yaza bikubahirizwa kuko icyo dukeneye ni customer kandi twabakorera neza tukumva n'ibiganiro byabo tukabakira mu by'ukuri nta kibazo bitwaye. Dusoza hari ikintu wumva wenda kindi twabwira abanyarwanda muri rusange by'umwihariko duhereye ku bafana n'abakiriya banyu kuko burya umukiriya aba ari umwami, duhereye ku bakiriya hanyuma tukaza no kujya ku banyarwanda muri rusange hari n'abashya bashobora kuba bamenye ko iyi salo ihari. Nibyo iyi salo maze imyaka hafi 15 aka kazi tugakora. Umva ko dufite uburambe mu bakiriya bashyashya bashaka kutugana nuko dutanga serivisi nziza kandi tukumva ibyo badusaba ibyo dukurikiza. Yego. Hanyuma kuri ba bakiriya bandi musanzwe mufite nta kandi kantu wenda kagashya muteganya ku buryo nabo bazabona ko hari innovation cyangwa se hari utundi tuntu? Abakiriya bashyashya abakiriya dusanganywe serivisi tubaha iba ari nziza kandi bakayishimira. Gusa muri uyu mwaka turi kujyamo tuzareba ukuntu tuganira n'abakiriya bacu tubahe bonasi kubwo nk'abakiriya bacu b'imena tumaze igihe dukorana. Yes. Ngira ngo rero nanagushima cyane hanyuma tugasoreza ahangaha twahoze tubona rwose abakobwa bashima uburyo mukora, abasore bashima uburyo mukora, batwasanze hariya bari gukorerwa inzara nabo bashima uko mukora. N'ibintu twifuza ko byakomereza ahangaha kandi nk'uko wabivuze abakiriya bagomba kurushaho kuba benshi. Mukomereza. Yego, murakoze cyane.